mu byukuri ni icyo umuntu wanzwe abatekereza muri ako kanya. Ni iki yatekerezaga mbere ya byose mbere yo kwinjira mu rukundo, kandi ni ibiki byari mu ntekerezo ze mu gihe yari aryohewe n'urukundo? Naba nta kazi iki mu gihe nanzwe? Umwanya wanjye, amafaranga yanjye, inshuti yanjye, ibyishimo n'umunezero wanjye, kwangirika kw'amarangamutima yanjye no kumeneka kw'amabanga yanjye. Iyi ni ingando online muteze amatwi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu wakora cyangwa ukazirikana mu gihe wanzwe. Niba uri mu rukundo, tukwifurije amahirwe masa, kandi urukundo ni rwogere. Nawe watandukanye n'uwo mwakundanaga, uyu munsi ukaba uri kunanirwa kwakira ibyakubayeho, turakwihanganishije kandi tugwaye ikaze muri iki kiganiro. Birasanzwe ko abantu bakundana kuko urukundo ni karemano. Urukundo ni ikintu karemano kiba muri buri umwe muri twe, ku buryo na wa muntu mubi umwe twita ikihebe nawe afite umuntu akunda kandi nawe afite umukunda. Urukundo rusa n'indwara umuntu arwara idafite umuti cyangwa urukingo ruhoraho, ku buryo rutanga icyizere ko umuntu mwakundanye byanze bikunze ko mugomba gukundana ubuziraherezo. Abubatse bafite ingo bafite ibyago byo gutandukana nabo, abatarubaka nabo nuko. Ariko uyu munsi turibanda ku gutandukana kw'abatarubaka urugo. Mu rukundo hari igihe abantu bakundana cyane, mu gukundana kwabo ugasanga hari ibintu bitandukanye basezerana ndetse bakeka ko amasezerano yabo azahoraho. Muri iki gihe baba bazi ko bashobora kuzabana ubuzima bwabo bwose, nyamara hari igihe urukundo rwabo rugeraho rugahagarara, akenshi biturutse kuri umwe muri bo ku mpamvu zinyuranye. Muri iki gihe bikomerera uwanzwe, kuko usanga uwafashe icyemezo cyo guhagarika urukundo ntacyo bimutwara, kuko akenshi aba afite impamvu yarabiteguye, cyangwa afite undi bakundanaga uwanzwe atabizi, agafata icyemezo cyo kwanga umwe agakunda undi. Aha wakwibaza niba icyemezo cya mbere umuntu wanzwe akwiye gufata ari ukwiheba cyangwa kugira agahinda gakabije, kwigunga, kutazongera gukunda ukundi, cyangwa kwiyambura ubuzima nk'uko bamwe bajya babigenza. Mu gutangira iki kiganiro twatangiye twibaza iki kibazo: wakora iki mu gihe wananiwe kwakira ko wanzwe? Ntago twasubiza iki kibazo tutabanje kuri iyi ngingo. Ku wa munani Nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, igisonga cya mbere cya Miss w'u Rwanda 2015 Miss Uwase Raissa Vanessa yashatse kwiyahura nyuma yo gutandukana n'umukunzi we, abuzwa na nyina n'umuvandimwe we bamubaye hafi. Iyi nkuru wayisanga ku kinyamakuru Kigali Today, yanditswe ku wa 9/9/2020. Si ibyo gusa, kuko ku wa 6/6/2019 umwaka wa 2019 ikinyamakuru Kigali Today nabwo cyanditse inkuru. Umukobwa witwa Scholastic atanga imana w'imyaka 25 y'amavuko, ku masaha ya 5 yasimbutse igorofa rya 4 mu nyubako ya Makuza Peace Plaza ashaka kwiyahura. Iki kinyamakuru kivuga ko uyu mukobwa nyuma yo gusimbuka iyo nyubako atahise apfa, ahubwo ababibonye bakaba baratangaje ko yakomeretse bikomeye ku buryo bigoye kuba yakira. Yaje gupfira mu bitaro bya CHIK. Dore amwe mu magambo yasanzwe ku dupapuro twari mu mufuka w'imyenda yari yambaye. Dia, ashyiraho izina ry'umusore, kuko utahaye agaciro ubwo nagukundaga, ukanga ukaba ukinisha umutima wanjye, ubu sinkishoboye kwihanganira uburibwe nteye. Bye. Iyi ni ingando online mukomeje gukurikira. Ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Instagram, hose ni ingando online. Ibi tumaze kuvuga haraguru ni ingaruka z'uburibwe buturuka mu gutandukana kw'abakundana. Dore bimwe mu byo wakora mu gihe nawe ugeze muri iki kibazo cyangwa warakinyuzemo ariko ukaba utari kwiyakira. Icya mbere, niba wumva ufite agahinda ushaka kurira, ujurira. Abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko kurira ari imwe mu nzira ituma umubiri wacu urekura amarangamutima.
ushobora kuba wakomeretse rero ushaka kwibagirwa ibyakubayeho ukaba udashaka umutwaro w'agahinda cyangwa ushaka kumuba urufite wagenda ukeneye kurira kugira ngo ukire wenda kurira ushobora kuba bifataga nko kurira gusa ariko kurira biruhura umutwe akenshi iyo ufite intimba cyangwa ikiniga wumva uremerewe iyo rero ubashije kurira uri kugabanya kuremererwa ibi biterwa nuko iyo turize amarira atuma umusemburo uzwi ku izina rya adrenocorticotropique ugabanyuka uyu musemburo bizwi ko yari mwinshi byongera ibyago byo kuba umuntu yumva yihebye akumva afite agahinda kenshi no kwigunga ibi binashobora guteza indwara y'umutima cyangwa kurwara umutwe udakira ntago ari ibi gusa kuko iyo turimo kurira biturutse ku gahinda k'ibintu byatubayeho ubwonko bwacu butegeka umubiri kureka umusemburo wa endorphine uzwiho kugabanya uburibwe mu mubiri wacu bisa naho kurira ari nk'igikorwa cyo gutabaza gukeneye abagutabara akaba ari muri urwo rwego ubwonko bwacu bita butegeka kurekurwa k'ubutabazi bw'umusemburo wa endorphine uretse kuba umusemburo we kugwa mu gihe turi kurira unarekurwa mu gihe umuntu ari kurya cyangwa ari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina bisa naho umubiri ubwawo uri kukubwira ko ibyo uri gucamo ari ibintu bisanzwe ukaguhumuriza ukoresheje uyu musemburo gusa icyo ukwiye kumenya ntabwo ari byiza guhorurira nanone kuko mu gihe uhorurira biba bigaragaza ko agahinda kawe kari kwinjira mu rundi rwego rubi cyane rushobora gukemurwa n'abahanga babyigiye icya kabiri gukura umuntu mwatandukanye mu bantu bafataga nk'ab'ingenzi gukura umuntu mwatandukanye mu bantu wafataga nk'ab'ingenzi mu buzima bwawe ntago bisobanuye ko nta kintu yakumariye cyangwa se na nyuma yo gutandukana ko nta kintu na kimwe yakumarira ahubwo bivuze ko utagomba gukomeza gutekereza kwa inshuti yawe abantu bose tuziranye nabo bose ntago bivuze kwa inshuti zacu ahubwo duhuzwa n'icyo duhuza kuba ukorana n'umuntu ku kazi ahantu runaka ntago bivuze ko ari inshuti yawe kubana n'umuntu mu gipangu kimwe kwigana nawe guhura nawe kenshi ntabwo ari byo bivuze kuri inshuti ye ibi byose tumaze kuvuga bishobora kuba imwe mu nzira yo kubona inshuti inshuti ni umuntu umwe waratoranije muri abo bantu bose ukamugiraho umwihariko mukagirana umubano wihariye kugeza nawe ushobora kumubwira akakuri ku mutima gusa kuba bimeze gutya ntabwo bivuze ko utaganira n'abandi kuba rero ari ngombwa gukura umuntu mu bantu wafataga nk'ingenzi bivuze ko ugomba gutangira kwimenyereza kubana nawe no kumufata nk'abandi bose gusa ni byiza ko niba ari ngombwa kandi bishoboka ko wahagarika ikintu cyose cyatuma mukomeza gusabana no guhura inshuro nyinshi mu gihe wumva ugifite agahinda kenshi kuba tuvuze ibi ni uko akenshi iyo uhuye n'umuntu waguhemukiye mu gihe ugifite agahinda kenshi ushobora kongera gushengurwa biturutse ku byabaye ariko iyo hashize iminsi byibuze uba utangiye kugenda wiyakira ibi ntibisobanuye ko nta kintu yakumariye cyangwa se na nyuma yo gutandukana atakikumarira ahubwo bituma wumva ko nyuma ye haboneka abandi bakomeye kandi bashoboye kumurusha kuko niba hari ibyo wamwitabazagamo bigukomereye uba utazongera kubibona kuko aba afite undi agomba kwitaho iyo umukuye mu bantu b'ingenzi rero bigufasha kuba wamwibagirwa icya gatatu shaka ibyo uhugiramo mu gihe wumva utangiye kwibuka uwo mwatandukanye gutandukana n'inshuti ni kimwe mu bintu bigoye kandi bigira ingaruka ku marangamutima n'imitekerereze yacu igihe cyahise kiba kigoye cyane cyane iyo watandukanye n'umukunzi cyangwa ikindi kintu cyangije amarangamutima yawe niba rero ushaka kwibagirwa ibyakubayeho shaka ibyo uhugiramo mu gihe wumva utangiye kubyibuka abahanga bavuga ko niba ufashe ikintu kimwe akaba ari cyo utekereza ukagishyiraho ubwenge bwawe icyo kintu urimo gutekereza gishobora kukwibagiza ibindi bintu byose byari biguhangayikishije mu gihe runaka reka dufate urugero
mu gihe hari umucuruzi warimo gucuruza ariko akabona nta bakiriya bari kuza, rimwe na rimwe ashobora kuganzwa n'ibitotsi ugasanga arimo gusinzirira mu ntebe. Birasa naho icyamuzanye atarimo kugikora kuko yaje gutanga ibicuruzwa cyangwa serivisi runaka, hanyuma akakira amafaranga cyangwa ikindi kintu gifite agaciro kabarirwa mu mafaranga, ariko ibyo byose nta na kimwe ari gukora. Mu gihe bimeze bitya, umucuruzi atangira kwibaza iki kibazo: byagenze bite ko uyu munsi nta bakiriya nabonye? Atangira guhangayikishwa n'uko uwo munsi nta mafaranga ari bubone. Bigeze mu masaha afatira amafunguro, azumva ashonje cyane kandi akeneye kurya. Muri icyo gihe kimwe ashonje kandi ari no gusinzira, nihaza abakiriya benshi bagatangira kumuzanira amafaranga yashakaga, bakaza basimburana ku buryo bitamuha umwanya wo gutekereza ku bindi. Muri uwo mwanya ibitotsi bizashira, inzara ishire, maze yumve afite akanyamuneza, nubwo ibiryo byaba biri uruhande rwe yumva atabirya atararangiza kwakira abamugana. Nicyo kimwe natwe, akenshi twibuka ibintu bibi byatubayeho mu gihe twumva twihebye, turi mu bwigunge, tunaniwe, cyangwa tubuze bimwe twajyaga duhabwa n'uwo tutakiri kumwe. Mu gihe bigenze uku, ushobora gushaka ikindi ukora kikaba ari ikinyuranyo cya bya bindi wari urimo. Niba wariraga, ushobora gushaka ikigusetsa. Niba wari wigunze uri wenyine, ushobora kuganira n'abandi bantu. Ushobora kureba filime ya komedi cyangwa gukina imikino y'ikoranabuhanga muri telefoni cyangwa kuri mudasobwa. Ushobora kuririmba cyangwa gutembera ahantu hatuje, cyangwa ugashaka akandi kantu wakora ukoresheje amaboko n'ubwenge, nko kwandika inkuru, gushushanya, cyangwa ikindi kintu gisaba kugikora no kugitekerezaho. Mu gihe uzaba uri muri byinshi, ntuzabona umwanya wo gutekereza ku byahise cyangwa umuntu mutakiri kumwe. Icya kane, kwibuka ibindi bintu wihanganiye mu buzima bwawe. Ubuzima tubayeho ntabwo ari ubuzima tubaho iminsi yose twishimye. Bisa naho kwishima no kubabara ari ibintu bituranye, byangana kandi bisimburana uko ibihe biha ibindi. Umva uko umuhanga Salomo, umwami w'umuhanga wabayeho mu mateka y'ubwami bwa Isiraheli, yanditse muri kimwe mu bitabo cye cyitwa Umubwiriza: ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe mu isi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina, igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana, igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza, igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga, igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda, igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga, igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Umubwiriza ibice bitatu kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa munani. Ibi dusomye biratwereka ukuri kw'ibyo ducamo mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi birasa n'ubuhanuzi bugomba gusohora mu buzima bwa bumwe muri twe. Nubwo ubabajwe n'uko wanzwe cyangwa watandukanye n'umukunzi, ariko hari ikindi gihe mu buzima bwawe wihanganiye ibindi bintu kandi bikomeye. Wihanganiye gupfusha, gusonza, ubukene, kwibwa, gutukwa, kubeshyerwa, kubura umuryango, gutereranwa n'abakagufashije, kubura amafaranga y'ishuri ubwayo n'amafaranga y'ibikoresho by'ishuri n'ibindi bibabaje bitandukanye. Uretse ibi, nawe ubwawe uzi ibindi bintu wanyuzemo bikugoye kandi urabyihanganira.
Ni byiza rero gusubiza amaso inyuma aho kwiheba bikagutera imbaraga zo gukomeza kubaho nk'uko waciye no mu bindi byose byakubabaje. Icya gatanu, kubwira abantu bari bazi uwo mukundana ko mwatandukanye. Rimwe na rimwe kwihererana ko watandukanye n'umukunzi wawe bishobora kuguturutsa umutima. Umunyarwanda we yaravuze ngo ujya gukira indwara arayirata. Aha rero kubibwira abandi bantu ndetse ukabibaganirizaho cyane mu bari bazi ko mukundana biragufasha, kuko bituma baguhumuriza kandi bigatuma batazajya bamukuganirizaho mu gihe muganira. Ugomba kubibwira abantu ko nta gahunda mugifitanye. Gusa mu kuvuga ibi, ni byiza kubibwira umuntu mukuru wisangaho, bikaba byiza aramutse ari inyangamugayo kandi yubatse. Bitari ibyo, ushobora kwisanga urimo urabwira abaguseka cyangwa bagukina ku mubyimba bati yaratwanze none nawe bamwanze, cyangwa bati yantwaye umugabo none nawe baramumujyanye. Ugasanga aho gukira ibikomere baguhimbiye ibindi bintu maze ugakomereka kurushaho. Icya gatandatu, kudahubuka. Mu gutandukana n'umukunzi wawe haza abasore cyangwa abakobwa benshi, yemwe na babandi wari waranze. Aha rero ugomba kwitonda, kuko akenshi abaza bamwe baba bazanye no kugukina ku mubyimba, kuko uba warabanze nawe ukaba wanzwe. Bikaba nka bya bindi bavuga ngo ushaka ihene ayishaka igihebeba. Ni ukuvuga ko utitonze bashobora kugufatirana muri ka gahinda urimo, bakagushora mu biyobyabwenge, ubusambanyi, cyangwa bakakugira inama zo kukuruha kurusha uko bakugira inama zo kugukomeza umutima. Ugasanga warizwaga no gutandukana n'umukunzi, hakaba hanakwiyongeraho no kwisanga ugiye kubyarana n'umuntu udakunda. Gusa ibi ntabwo bivuga ko uba wiyimye amahirwe yo kongera gukundwa, ahubwo ni uko ugomba kwitonda ukabaza bose, haba harimo n'abakuryarya. Ntugahubuke. Icya karindwi, ibagirwa ibya kera usengera ibiri imbere. Niba utandukanye n'umuntu, ibyo ari byo byose hari byinshi muba mwarasezeranye kandi mwaranyuranyemo. Nyuma yo gutandukana rero ni igihe cyiza cyo kubyibagirwa byose, ukabisaba mu mutwe wawe kugira ngo utangire gutekereza ku buzima bwawe buri imbere. Mu gihe utabyibagiwe cyangwa ngo ureke kubitekerezaho, bishobora gutuma ujya wumva ukimukeneye ko bimwe yajyaga kugezaho bigushimisha kandi afite undi batangiranye ubuzima bushya abiha. Rimwe na rimwe hari igihe uba ukeneye kuva ku izima ukarekura. Urupapuro twandika mu makaye yacu ruroroshye ugereranije n'umugozi wa mushipiri cyangwa imbarasasu, bitewe n'uko byita. Ariko iyo ufashe urupapuro ukarukuba, hanyuma ukarukuba ku mbarasasu, imbarasasu icikamo kabiri. Kuba wakomeza kwizirika ku mateka y'ibintu byahise ku buryo uheranwa nayo, bishobora gutuma utagera aho wakabaye ugera, ahubwo akomeza kubabara gusa. Ibagirwa ibya kera utangire gutekereza ku bizaza. Icya munani, tangira ubuzima bushya. Nyuma yo kunyura muri izi nzira zose, ukeneye kongera kugira inshuti, kuko ukeneye gukira, ugashaka umuntu wakwiragiza ibyabaye. Twebwe abantu dufite ubushobozi n'ubwenge bwinshi kurusha ibindi biremwa tubana nabyo kuri uyu mubumbe dutuyeho. Ariko nta n'umwe muri twe ufite ubushobozi bwo gusubira inyuma mu bihe kugira ngo akureho cyangwa ahindure amateka y'ibyamubayeho. Ariko mu buzima tubayeho uyu munsi, dufite ubushobozi bwategura kandi bugahindura uko tuzabaho mu minsi iri imbere. Kimwe mu byemezo dufata turangije gutandukana n'abakunzi bacu ni iki: sinzongera gukunda ukundi. Umwe mu musaruro abenshi tuba dutegereje mu rukundo ni ukubana nk'umugabo n'umugore, tukabyara hungu na kobwa, kandi tukagira urugo rwishimye. Tekereza rero buri wese utandukanye n'uwo bakundanaga aramutse afashe iki cyemezo: sinzongera gukunda ukundi. Iyi ni ingando online mwari muteze amatwi. Igitekerezo, ikibazo cyangwa inyunganizi
mwabitugezaho mubinyujije mu mwanya wageneye comment. Tuzabisoma kandi tubasubize. Mushobora no kudukurikira kuri page yacu ya Facebook cyangwa kuri Instagram, hose ni ingando online. Ndabashimiye kuba mwarimu dukurikiye. Naho gutaha.